nicosezeranye ni mitima yacu n'ubugingo bwacu mana ngahe buri mundu wese urahangaha agira icyo akura aha hantu ugupfa kuza gusa ariko ijambo ryawe ribe muri twe rigwiriye kandi rwivugaye ndagushimiye ko umugaragu wawe agiye guhaguruka n'umuntu ibizazi ni bikeya ariko mugira impanda kugira ngo abashe guhaza intama zawe intama zawe zicaye ahangaha nta wundi ushobora kuzihaza ukuye gusa ijambo ryiwe ntaryo dushobora kumva ariko turumva wewe dukeneye kumva ijwi ryawe dukeneye kumva iyo uvuga iyo uvuze mana biraba imitima yacu iragubwa neza waganiriye n'aba bagabo bari bavuye mausi bari bagize agahinda utangire kuganira nabo bumva ngo imitima yabo irakeye ariko ntibamenya ko uri kumwe nabo mu mwanya urabiyereka baravuga ngo ukuri twari kumwe n'imana reka muri uyu mwanya twavuye mu mago yacu twavuye muri byinshi ariko muri uyu mwanya reka twumve ijwi ryawe data we ngiye kuganira nawe utwemerere muri uyu mwanya tuganire nawe agiye kuganira umuhica tubwira kugira ngo imitima yacu yongere izuke yongere ikanguke urakoze mu izina rya Yesu amen. Dukomereze amashyi menshi cyane reka tuzamure n'ubundi icyubahiro tugihe Imana haleluya. Yesaya 29 duhere ku murongo wa 5 ndetse n'uwa 6 Yesaya 29 murongo wa 5 na 6 haravuga ngo nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azitwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye data wa twese uhoraho umwami w'amahoro gutegeka kwe n'amahoro bizagwirira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe bitagira iherezo kugira ngo bibukomeze bibushyikire guca imanza zitabera no gukiranuka uhereye none ukageza iteka ryose ibyo ngibyo Uwiteka Nyiringabo azabisohoresha umwete we wakirenze ijambo ry'Imana. Muri Matayo ibice bibiri turasoma ku murongo wa mbere tugeze ku wa 4 hanyuma dusimuke no ku wa 7 tujye hasi gato. Matayo ibice bibiri murongo wa mbere haravuga ngo Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode haza abanyabwenge iryo jambo muri cyo bakarongo haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bajya i Yerusalemu barabaza bati umwami w'abayuda wavutse ari he ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba none tukaba tuje kumuramya. Umwami Herode abyumvise ahagarika umutima n'ab'i Yerusalemu bose ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko ababaza aho Kristo azavukira aho ariho tujye kuri 7. Nuko Herode ahamagara abanyabwenge ubwo ni babandi twavugaga rwihishwa abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri abatuma i Betelehemu ati nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana nimumubona muze mubimbwire nanjye njye kumuramya. Bamaze kumva umwami aragenda kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere irinda igera aho uwo mwana ari irahagarara ihagararaho 10 ariho dusoreza kato 10 nibyo babonye inyenyeri baranezerwa cyane bagera mu nzu basanga umwana hamwe na nyina Mariya baratukama baramuramya maze bahambura
imitwaro yabo bamutura ibintu bitatu bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi twakireneze ijambo ry'Imana dukomereza amashyi menshi cyane umugisha wo kuba ahantu kuri Noheli twari twarabigambiriye tubwira Imana kuri Noheli y'ubushize ngo nuturinda tukageza ku yindi Noheli nabwo tuzagushima Imana yaturinze Imana yabikoze reka twongere tuzamura icyubahiro tukize Haleluya tujya mu nyigisho za kirokorero ntabwo ari inyigisho dushaka zo kwihanisha abantu ntabwo ari amavuna nta zindi rekiritima z'abakristu dufite ariko tugiye kureba twebwe abakristu twebwe abasangwa muri kristu twebwe dusanzwe mu itorero uyu munsi tukavugaho iki ejo turiho muri Noheli twavuze ku kuvuka kwa Yesu uyu munsi turabikomeje abandi aho bari nabo ingoma nyinshi zavuze henshi zivuga iby'uwo mwami wavutse reka tubivugeho mu magambo make muri ubu buryo ijuru rikimara kwemeza ko Yesu azaza umwami Mariya amaze guhabwa mesaje iturutse mu ijuru akimara kubwirwa ko azasama inda akabyara umwami akimara kubitekereza ko atabyumva neza umwami Imana binyuze mu ijwi rya marayika aramuhumuriza mugire mutamera arabwirwa ngo Mariya witinya jambo riremere ninde muri twe wari wagera mu kaga akabwira ijambo ngo witinya ninde mfubyi yabuze papa na mama ariko igahorana ijambo rivuga ngo witinya ninde mu mama wigeze ahura n'ikibazo ariko agahumurizwa n'ijambo Mariya yahumurijwe naryo arabwirwa ngo Mariya reka babwire iri jambo muri kunde nk'uko ndikunda n'ubushize turi hano twarivuzeho yarabwiwe ngo witinya dore ikintu uzagukorera nyemerera yitwa ndi umwana wanjye haguruka dore ukuntu iri jambo rivuga yarabwiwe ngo Mariya humura uzabyara umwana kandi ntugire ubwoba hazakubaho ibintu bibiri icya mbere imbaraga z'isumba byose zizagutwikira mugira mutamera hanyuma izo mbaraga zizagukingira reka mbere ku kuntu byagenze uyu ni Mariya yashamo ndari kunda rwose imbaraga z'isumba byose zishobora kujya ku mwari dore ukuntu bizamugendera wamwariwe uzasama inda uzabyara umwana w'umuhungu dore ukuntu bizakugendera nubwo uri umwana muto imbaraga z'isumba byose zizagutwikira mugire mutamera zizakubuza ibintu bibiri icya mbere ntabwo uzaseba nta magambo azavuga mu mudugudu ntacyo bazavuga nta gisebo kizakubaho hanyuma zizakororosa katizamurikiwe tugira imana uzahabwa imbaraga inda uyimara n'amezi icyenda uzabyara umwana kandi azitwa Yesu katukoresha amasi menshi cyane abana muri Yesu ikibazo tugira ntabwo twibuka ko imbaraga z'isumba byose zadutwikira tugira icyo kibazo twirukira mu miryango y'ibibazo byacitse aho kugira ngo twumve ko twajya mu nzu y'Imana imbaraga zidutwikira dukomereze amashyi menshi cyane akimara kumva ayo magambo arabyemera umwana aravuka reka mbibwire aho nashatse kutugaruka ngaho akimara kuvuka turavuga ku bantu babiri mu magambo make babiri habonekerwa abantu babiri uwa mbere ni abanyabwenge habonekewe benshi ariko reka mvuge ku banyabwenge abanyabwenge babona inyenyeri hanyuma barabaze ko twabonye inyenyeri kandi ko ari ijambo twabwiye twamenya dute aho umwana yavukiye igihe bari kubazanya amakuru
aba agera mu mudugudu wose umwami na warabyumva havutse undi mwami utariki ujya kunsimbura ndashaka nanjye ibi bintu bibiri mwa banyabwenge mwe nimugende mukurikire abanyenyeri kuko muri abanyabwenge hari abantu bize iby'inyenyeri nimugera aho umwami yavukiye mumuramye mukore byose hanyuma nanjye mugaruke muze mumbwire nanjye nzagire yarakamije kugira ngo niba bimubwira azagiye kumwica ikintu ngiye kuvuga ni mu buryo bubiri abanyabwenge bari barangajwe imbere n'inyenyeri bari bafite imbaraga zisumba byose bajya gushaka aho umwami yavukiye baragenda urugendo rurerure bakigerayo koko basanga umwana yavutse twasanze amagambo abiri ijambo rya mbere barahageze baramuramya turi kumwe icya kabiri bahambura amaturo mu maturo bahambuye bari bitwaje amaturo batwaye amaturo y'uburyo butatu bajyana amaturo twagije kureba umwami yawavutse ubwo tumubonye tugomba kumuramya baramuramya bamuha ikuzo bamuha icyubahiro kuko ari umwana nubwo ari uruhinja ntabwo ari uruhinja rusanzwe reka tuzamure icyo tugira imana bakora ibintu bitatu icya mbere bafashe izahabu amaturo abakristo tugomba gusobanukirwa bafata izahabu baravuga ngo kuko uri umwami tuguhaye izahabu izahabu ikivuga ivuga umwami burya umwami aturwa izahabu ntabwo umutindi yaturwa izahabu izahabu ivuga ubwami cyane dukira kuri iryo jambo cyane kuba ubwami bateguraga ubwami bwa kirisitu icya kabiri bagategura ubwami tuzabamo baduteguriye ubwami bijihije ubwami baserebuye ubwami bazana zahabu bishatse kuvuga ko iyo presence ya Yesu yahise igaragara ko ari mu bwami twongere tuzamuka ikintu cya kabiri batera ituro rya kabiri ryitwa icyome ni amavuta y'ibihumura neza reka mbibwirire ijambo ibihumura neza kuki biragaragara ko hariho ibindi bidahumura neza hari ibihumura nabi icyome bishatse kuvuga muribuka Yesu azura Lazaro baravuga bataranuka aho binuka aho byabaye bibi aho byakomeye aho Yesu yahageze reka tuzamure icyubahiro arabihindura bigahumura neza amagambo yabaye menshi ibintu bikanuka mu mudugudu iyo byacitse bikanuka muri bene wacu bikanuka bo bari babiteganije baravuga ngo ituro rihenze kuruta ibindi byose reka tujyane ibihumura neza reka tujyane imibavu umubavu humura parufe idasanzwe reka mbabwire Mariya asimbutse gato asigama amavuta kuri Yesu ku birenge bya Yesu yafashe amavuta ahumura neza kandi ahenze cyane mu bitabo bindi bisanzwe barabisobanura ukaba ko yari amavuta yari yarakoreye umushahara w'umwaka wose arawurundanya umwaka urangiye y'amafaranga y'umwaka yose ajya kuyagura amavuta niyo yaguze bajyanye ibihumura neza bajya kubitura Yesu mugere mutamena kongera tutamena bafata amaturo ya gatatu bafata ishangi ishangi ari igiti jye nabonye kivaho iyo bagitemye kijya kivaho amazi ayo mazi ashinzwe komora imisebe igisebe iyo ushyizeho ya mazi kiruma kigakira reka mbabwire Yesu yaje ari umwami ukomora ibisebe yaje ari umwami ukomora ibisebe ibisebe tugendana yateganyaga ko hari abanyabisebe hari ibibazo tuzahura nabo ariko Yesu ni wowe ukomora ibisebe uwo mwami wavutse reka tuzamure icyubahiro yaje ari umwami ukomora ibisebe hari ibisebe ntakomora mama hari ibisebe umushumba atakomora hari aho agarukira hari ibisebe umupapa atakomora ariko Yesu wa wundi rubasha abanyabisebe bose abanyabibazo bose ni wowe ukomora ibisebe bamutura amaturo y'uburyo butatu dutekereze Herode we rero
yaretu witsemba tsemba nundi yari geze mu rubu buryo dore ikintu byagenze akimara kubwira mu mugende hanyuma mugaruke muze mumbwire bakimara kumuramwe baranje bajya gusubirayo marayika arababwira ngo mwisubirayo munyuze muri yo nzira imukate babona GPS ibayobora ibanyuze mu zindi nzira bikomereza iwabo niba bimubwira ararakara yafashije umwanzuro atangira itegeko aravuga ngo abana bose b'abahungu abana bose b'abahungu nshingiye kugihe nahere aya makuru ngerageze impere ku mwana ukivuka ngeze ku muhungu w'imyaka ingahe ibyo ategura jenoside itsembatsemba ashyiraho abantu be babishinzwe bajya mu mudugudu bajya kwa kanaka bajya kwa jonasi bafata abana abahungu barabatsemba mu gihe abanyabwenge bagiye kuramya we ari gutegura itsembatsemba reka mbabwire mu gihe data dutegurira ibyiza abadayimoni bategura ibibi hari ibi bakeneye gutsemba Yesu yaje agira ngo dutegurire ibyiza Satani akadutegurira ibibi Herode afata abana bose b'abahungu hari umama witwa Rasheli yari afite abana batari barakuze bamaze imyaka myinshi ariko baragwingira baba icyo twita ibikuri bahitanywe n'iryo tsembatsemba bicwa mu bana b'imyaka ibiri kandi bari bakuru niko byagenze mu gihe cyose umukirisitu ategura hari ibintu bibiri bimutegurirwa data ategura kukurwanirira satani agategura kukurangiza agategura kukurangiza niko bigenda nahariya none rero dusoza reka mbibwirire ikintu kimwe kandi giheze ikiruta byose mu gihe cyose umukirisitu aha agaciro noheli aba ahaye agaciro umwami uzamutegura bya bintu bitatu icya mbere azamuha ubwami nirwo jambo tujya tuvuga ngo Yesu yaravuze ngo nimutinye mwa mukumbi muto mwe so mu ijuru yiteguye kubaha ubwami hari ubwami tuzava mu ijuru icya kabiri adutegurira uburyo bwo gukuraho bya bindi byose binuka Yesu uyu mwaka icyapa ngo akureho ibinuka kuri wowe mu izina rya Yesu tuzamura amaboko akureho ibinuka rya gatatu Yesu yaje aje gukomora ibisebe reka mubwire mwene data hari ibisebe ugendana mwari muzi ko babana mu nzu umwe yagira ikibazo undi ntacyo icyo twabivuzeho umutware yagira ikibazo umugore ntacyo icyo gisebe ugendana icyo kinuka Yesu yaje gukura uzamara icyubahiro yaje gukuraho bagurike dusenge bagurike dusenge tumubwire ngo ngaho kuraho mu gihe Herode ari kugutegurira itsembatsemba abademoni bavuga ngo uyu mwaka wa 2024 ntuzawurangiza niko bari guhika umwana wawe kanaka ntazawurangiza umwuzukuru ntazawurangiza umuturanyi ntazawurangiza ariko Yesu yaje gukuraho ibyo byose Yesu yaje gukuraho ibinuka yaje gutera reka dusenge urakoze mwami mana yacu urera kandi urakiranuka icyaza ngwino heri itubere noheri y'umugisha noheri y'umugisha yagukuraho ahubwo buzura umutima mu banyabwenge bafite amaturo bafite zahabu bafite ishangi bafite icyome baje kugutura Yesu bakoramya bavuga ngo umwami ariko Herode akurwaho abademoni bakurwaho seki bakurwaho cyose gikurwaho komeza uheshe icyubahiro ubuntu n'ubutware bikomeze ibi byawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen Yesu akashyira ku kanya